ni ikibazo abagabo rero mwabagabo mugende babwira abagabo mutunzwe n'abagore mujye mugerageza mubahe n'abagore ba byibuza akagutunga unamuhe n'icyubahiro nta kintu winjiza mu rugo utunzwe n'umugore warangiza ukagerekaho no kumukubita niba babananiye mwabatwihereye yababwire nyina w'abapa impamvu wowe udakubita uwo mugabo cyangwa ngo mutandukane urayikunda yarakuryohereje ku munsi w'abagore urusobanuye iki kuri wowe ku munsi w'abagore mfite abagore benshi indangamirwa zirahari bamugani wa metero inzovu ngo indangamirwa uyu munsi rwose ku munsi w'abagore ngomba byibuze kubonana n'inda eshanu inda eshanu rwose nanjye nkizihiza umunsi w'abagore kuko ahubwo ikintu wenda nakwibukira kuri papa ubu ngubu ufite agatege papa yari umuntu wakundaga gukubita mama cyane kuko papa yari umuntu wikundira icupa na mama yakora agakosa na papa akamudiha kabisa ukamukubita noneho kubera ko nari njye n'umwana nta rutege nta mbaraga mfite ko papa ntacyo nabikoraho papa ngewe nanibuka ibintu yakoreraga mama akamukubita mama akajya no mu bitaro kubera inkoni tekereza papa noneho yari n'umushumba inkoni aragira ishinga akaba ari yakubita mere Yes, twongeye tubasuhuze kandi tubahe ikaze mwese mudukurikiye muri kano kanya hano ni kuri Iris TV twizera ko mukomeje kugubwa neza ari nabyo tuba tubifuriza umunsi ku wundi nongeye guha ikaze abantu badukurikiye bari mu Rwanda mu bice bitandukanye by'u Rwanda ndetse n'abadukurikiye bari hakurya y'inkiko z'u Rwanda imbibi z'u Rwanda muri za diaspora zitandukanye amazina nge ni Jado Twishime tugiye kubana mu buryo bwo kuyobora ikiganiro ari ku mutumirwa wacu we muri kumubona Star. Brother, how are you doing? Very fine. So cool. You're so cool. Yeah. Byiza cyane. Twongeye turakwakiriye kuri Iris TV nyuma y'iminsi myinshi. Iris TV. So hari hashize igihe kirekire rwose nagera kuri Iris TV. Duherukana ryari last year. Kunyogoye na nyina w'abapampe niki nibwo twari duherukanye ariko amenye ibyabaye kuri nyina w'abapampe kuki mutagiye kumureba ko twaravuganye ko yaramwishe mugabo yaramukubise rwose uramugabo azanamwica uramugabo ni umugome biriya bintu ntabwo bisanzwe wenda uyu munsi turaza no kubigarukaho turi ku munsi w'abagore umunsi w'abagore vraiment ariko umugabo ushobora kwikora gutya agakubita umugore kuri uriya rwego ntabwo ari ibintu byiza cyane we nyina w'abapampe ngiye yarabimbwiye urabizi nyina w'abapampe ni umuntu wanjye twakinanye muri filime Gatarina ya Sia ni umuntu wanjye yarambwiye ati rwose uriya mugabo ngiye yaranzingirije ngo nta nubwo ari bwo bwa mbere yamukubita ngo hari n'igihe yigeze kumukubita noneho nyina w'abapampe abonye inkoni zigiye kumwica aripfisha nyina w'abapampe yabonye rwose ngo bibaye danje aripfisha ngo arebe ko basiyamure ahubwo tubaswe kumuhamagara mu kanya tubaswe kumuhamagara turi kuganira twumva uko amerewe umuhamagare kabisa nyina w'abapampe twumve niba yarakize neza yarakize ubu ngubu bameze neza kuko duherukana yaje hano mu rugo kunsura kabisa ambwira ati ntabwo bimeze neza genda naramubwiye rero niba umugabo wawe binaniranye mutandukana n'umuntu aho kugira ngo muzica azakwice kandi nyina w'abapampe buri kumureba kuri uretse biriya bigambo bye nyina w'abapampe niwe muntu wa mbere mwiza uretse bya bigambo bye by'uburara ngo wakinwe usarame mwana yamvugo ye y'umuntu za mvugo zindi zisanzwe ariko nyina w'abapampe uswari unatunze uriya mugabo n'umuhahira ni umwambika noneho sigana mu escorting uriya mugabo nyina w'abapampe hagiye hose kubera ko ari umusitari bamugura Primus nawe akaboneraho urumva ntabwo wagura nyina w'abapampe Primus umugabo we yicaye yariye biba ngombwa ko umugurira hase kuki i Kigali sigaye mbona abagabo nk'abo ngabo benshi barahari bagenda donc ubu usanga hari abantu bari agressive gusa b'abanyamahane bafite
cyane cyane bano babyeyi benshi bano bagore Imana nabaho umugisha by the way bano bafite budutaro bano duhura saa 11 za mu gitondo bikuru dutaro bagiye guhiga akenshi bigabo babyiryamiye bitegereje ko higa kazana akagaburira abana nacyo kikarya yanarangira yanavuga kikamukubita umbwire mwabana cyo ni ibintu koko Africans ni ikibazo abagabo rero mwabagabo mugembe abwira abagabo mutunzwe n'abagore mujye mugerageza mubahe n'abagore ba byibuza akagutunga unamuhe n'icyubahiro ikintu winjiza mu rugo utunzwe n'umugore warangiza ukagerekaho no kumukubita niba babananiye mwabatwihereye bababwire kabisa oya ngo nge nzababwira niba shaka babanyangirwe saba umugabo yiriwe mu koti agapantaro yagateye ipasi kameze neza naho atunzwe n'umugore usanga afite ijambo mu kabari niyo Primus ari kunywa mu kabari n'umugore wayimuguriye none byanarangira akamudiha for example nk'uriya mugabo wa nyina w'abapampe nta kazi agira ntaki kwirirwa yesikotinze umugore yarangiza agerekaho no kumukubita ni ibintu kandi umugore arimo pampana ashakisha hirya no hino akora udufilime agakora ibiganiro ashakisha udufaranga nyina w'abapampe amaze kandi nyina w'abapampe ataraba n'umusitari yaracuruzaga yarazi guhiga nawe urumva curuza niba ari imineke niba ari ibike banahiga ari utunze iranzererezi yarangiza ukuntu yaramwishe manibu yanyeretse amafoto yamukubise ndababara byane ntabwo usabwa wabonye ikiganiro cye nabonye ikiganiro abyimbyana isura yose kabisa yangirije yabyimbaganye isura yose wagira ngo yariwe n'inzuki hari amabogisi cyagiye kimutera tunabibonera tunabivuga abagabo nyamuneka uyu munsi ni umunsi w'abagore ariko nibibe no kuvuga ngo ni uwo munsi gusa banazirikana agaciro k'umugore niba umugore agufatiye runini kabone niyo atarugufatiye mama w'abapampe numva nyitabye mama papa uraho neza wakinuwe amakuru ndimo nganira na Yaka turi kumwe hano mu kiganiro tuvuga ati umubyeyi wacu mama w'abapampe turamukumbuye ariko mu minsi ishize twabonye narwaye atameze neza umugabo yabizanye ndavuga ati reka tumuvugishe umerewe ute se uwarorohe umeze neza umunsi mwiza w'abagore umunsi mwiza w'abagore si ubwo umugabo yamuzengereje umva ahubwo uri hehe reka mu kanya nyuma ya kamera duhita nkuhamagara tubonane rwose ahangaha kabisa Steve ariko wagiye umutikura nyina w'abapa ubundi agukubita gute kurusha imbaraga okay mukanya uraza kumubwira kuko ushobora kuba ari iby'ibanga none se umerewe ute nta kibazo ubuzima buragenda yakarababaye cyane ahubwo ari kukubwira ngo wagiye najye kigabo gitikura wagiye ugikubita nawe kikuzengereza gute ari wowe ukigaburira yarate umujyi wubaha umugabo ariko uko byagenda kose reka twizere ko uzamera neza ndetse kandi numara gukira tuzakora cyangwa yarakuryohesha urayikunda nyina w'abapa impamvu wowe udakubita uwo mugabo cyangwa ngo mutandukane urayikunda yarakuryohereje ariko se n'izihari kwindi wayikura he ngeze sinyifite sawa nyine w'abapa kanze ngo dusoze ikiganiro ndahita nkubwira mabuja wanjye owa sawa urakoze ndahita nkuvugisha mu kanya sawa nta kibazo aha ni nyina w'abapampe nuko yibereyeho naho ubundi ni kwemeza n'ubundi munsi mukuru w'abagore abagabo rwose umunsi w'abagore abagabo bagomba gutekera abagore babo kandi mu munsi w'abagore abagore ngo nibo barara imbere burya se abizi ko umugabo ari urara imbere ariko ngo ku munsi w'abagore
ngo abagore nibo barara imbere abagabo bakajya inyuma. abagabo bararivure niko babyita kurarivure. kurarivure kabisa babyita kurarivure. Ikinyarwanda cyanjye n'igicyariga ngende umukongomani. none se nkaho utaragira umugore ku munsi w'abagore urusobanuye iki kuri wowe? Ku munsi w'abagore mfite abagore benshi, indangamirwa zirahari. Bamugani wa metero inzovu ngo indangamirwa. Uyu munsi rwose ku munsi w'abagore ngomba byibuze kubonana n'indaye 5. Ndaye 5 rwose nanjye nkizihiza umunsi w'abagore kuko ase ufite nyawe ariko nanjye ndi umugabo. Ugomba kuzishimisha. Ariko kuba umugabo ntabwo ari kuba ufite umugore. Hari n'abafite abagore ari kuzina gusa. Gusanga umuntu afite umugore nk'abo ngabo nyine batunzwe n'abagore. Sanga umuntu ukwitwa umugabo gusa ariko ari kwizina gusa, ari ku munwa, cyangwa se uko babona no mu muhanda ari kumwe n'umugore ariko nta jambo agiriwe mu rugo. Jambo afite rwose. Ariko se akamwareka bitera nabikomoza abantu buri gihe barabikubwira, bagiye kubwira mbwiza ukuri imyaka darira imira kugendana. Ejo bundi rero ko unaze muri ko ya birthday nzova agize 50 ariko bafite abana n'umugore. Wowe kugeza ubu 38 nta mwana nta mugore igeze he? Oya byo ni ikibazo ariko nyine urabyakira. None siko nta kundi nyine no kubyakira, no kujya dutamira aho ngaho mu mpanda aho tubonye ku karasiyo tukagafata. Nese byuze bazahisemo umuntu mukavuga ati no mu ndabona ari sawa yambyarira n'umwana. Niba wumva utabasha kugira umuryango ugira urugo, shaka umuntu umwe wumva byibuze wakubyarira mugira n'umwana. Kubona umuntu w'iki gihe abantu b'iki gihe nta gafaranga ni hatari. Cyo bimeze w'iki gihe rwose kundo rutarimo amafaranga nta ruhari rwose rukibaho. First of all urwego uriho no kuntu uri umusitari wabura umukobwa mwiza wemera ko mubyarana byiza ukagira umwana byibuze, cyangwa no kugira umwana ntago ngiye naramubuze rwose. Nase tuvuye ko ntazi gusobanura ko ntazi wenda kubivuga neza. Sinabivuge mu iyi system ko ushobora no gusanga utanabyara. Ushobora no gusanga utanabyara. Uburyo ari twebwe turongora indaya kandi indaya nta ndaye bikeneye kubyara. Unayimuteye yayikuramo. Nayimuteye ashobora kuyikuramo rwose. Ayashaka umwana muzima. Ese ubonye umwana muzima wenda ariko ntabwo biba byoroshye. Shaka umwana muzima tugukorera ubukwe tukwambarire tugushagare. Biri seriye kayise. Biri seriye. Nakunda rero ngo ntabwo ari njye no se banyagahe ni bari muri za 40 ngahe. Nyagahe nawe ngo nta mugore nta mwana. Ahubwo nyagahe niwe ngo ni n'ikiremba. Yes. Nyagahe ntabwo ademara rwose. Ni kumwe nyamubona bamuserereza kuri kamera bakanyongera. Ngo nyagahe ntabwo ademara kabisa baramuzi. Ase ngiye sinyanemera ko ibyo bintu bibaho. Umugore we ngo bameze gutyo. Umugore we ngo ni icupa rwose baraharida. Hari abantu rwose batademara ariko ku magambo kaba yaza ukabona rwose mu mutwe ariko hasiriye. Mu mutwe nyine twari tumufite no muri kariti. Uko yagiye USA. Ko meze gutyo. Ntabwo namuvugize naye. N'umuvandimwe n'umuntu w'umufamili. Zuko na Emile yaragize muri myaka ingahe. Emile nje numva bavuga ngo nuko. Ntabwo yademaraga. Ntabwo yademaraga ariko yabonaga umukobwa agasaranga usheri ngo ndagukunda. Ariko nurahora abagore banamutestinga ko ari umuntu mukuru nakuze. Akwinjira mu cyumba agasohoka yiruka. Ariko yakubona wakumva amagambo afite atereta biri seriye ariko hasi reka da inama yarakandagiye kera. Cyangwa urwaye buragwira kabisa. Tugaruke kuri uyu munsi yaka. Umunsi nagiye mbona abantu benshi bapostinga abagore babo, abandi bapostinga ababyeyi babo, mama babo cyane cyane. Hagati aho wowe aka kanya wenda reka tugaruke ko nta mugore wigeze ubwo mubyeyi navuga ko wenda w'agaciro cyane yari mama wawe. Niki wibukiraho mama wawe gituma uyu munsi ushobora kuvuga ati cyakoze umubyeyi w'umama n'umubyeyi w'agaciro? Ikintu nakwibukira kuri mama nuko gusa
rimwe na rimwe urabona ko nakuze n'ubundi ndi disipurine ngewe rimwe na rimwe nakoraga mu manyanga ariko mu bantu nakundaga mama naramukundaga cyane ariko kubera ko inshuro nyinshi nabaga ndi kumwe na papa ko papa yari umushumba yaragiraga inshuro nyinshi nabaga ndi kumwe na papa twibereye mu ariko nakundaga mama biriseri ariko mama natangiye kubana nawe cyane papa amaze gupfa nubwo natangiye kubona agaciro ka mama no mama nava no guhiga nasanga mama nawe uhari nkamukurikira mfite hafi imyaka 6-7 gutyo nabone mere w'umuntu w'abakomera kabura nikabona ikintu nyina w'umuntu harya wamubuze ufite imyaka ingahe yaka wabuze mere wawe ufite imyaka ingahe mfite imyaka 7 yakari ukiri mutoya 7 kabisa 8 arimo magambo yuko ajyaga akubwira yaba yaragukomeje mu kuba ukiriho kuba umugabo oya mama wanjye bwo magambo yambwiraga ntago nayibuka kurumva nari nyiri umupeti ariko mama byo ebana ni byinshi ntago nakurwa mbisubiramo yakako bice agahinda ubwo ntarimo ibikomeye aba ari ubuzima burebure naho ubundi bwo nyina w'umuntu abakomeye kabisa ahubwo ikintu wenda nakwibukira kuri papa ubu ngubu ufite agatege papa yari umuntu wakundaga gukubita mama cyane ko papa yari umuntu wikundira icupa na mama yakora agakosa na papa akamudiha kabisa ukamukubita noneho kubera ko nari nyine umwana nta rutege nta mbaraga mfite ko papa ntacyo nabikoraho ariko mfite urutege nk'ubu ngubu papa kongera agakubita mama izina ry'Imana papa nahita mwambara direct nahita mwambara kabisa ko hari abantu njya mbona no muri quartier barahari papa wawe akaza agakubita mere wawe abana bakamwataka nanjye biriya bintu nabikora rwose hari igihe namuha wenda ngo ukunda nyoko cyane ugashyikira nyoko cyane kurusha papa ariko papa ngewe nanibuka ibintu yakoreraga mama akamukubita mama akajya no mu bitaro kubera inkoni tekereza papa noneho yari n'umushumba inkoni aragira ishinga akaba ari yakubita mere njya mbyibuka nabitekereza nkavuga papa wamunyereka inkoni yakubise mere nazimwishyura ndi kumva kwita wumva agaciro k'abagabo bakubita abagore uburyo biba bimeze mu rugo byarandyaga ariko ndi umwana mfite imyaka hafi 6-5 ariko nabibona bikandya bikambabaza ariko nkabura icyo nakora ko nari nyiri umuto yarukira umwana abantu benshi ariko bituma abana barahungabana bakura bafite iryo hungabana bigira ingaruka zikomeye cyane ku muryango muri rusange nanjye ubwanjye biratangira ingaruka kweregera rwose papa yize gukubita mama ajya mu bitaro amaramwe igihe mana urumva kandi muri icyo gihe abagore barakubitwaga rwose ni no muri Kongo niho mvuka muri Kongo na n'ubu baracyakubitwa abagore nyina muri Kongo abagore baracyakubitwa rwose ni nka kera abagore bose badukurikiye bahura n'iryo hungabana ryo mu rugo ryo gukubitwa ryo guhohoterwa n'abagabo mu by'ukuri mukomere mwihangane kandi ntimukabyihererane njya mbona ari abagore benshi arakubitwa ariko agatsimbarara kuri cya cyubahiro cy'umugabo atiteza abantu icyubahiro cy'umuryango abantu bari tuvuge gute ariko se ni gute ushobora kumara umwaka wa 2 wa 3 ukubitwa ugaceceka wa uri inka hari abagore barengana byo rwose barenganiye mu ngo batagira ijambo mu rugo ugasanga umugabo wawe rwose nta gaciro aguha mbese ugasanga mubanye gutyo ari nko kumwihambiraho barahari rwose ngenda hari n'abunzi b'abatipe b'inshuti zanjye bafite abagore ari ugasanga umutipe ni iniga yanjye ari tugasangira buri kimwe tukajyana no mu ndaya kandi asize umugore we mu ibyo birahari ugasanga umugore we rwose nta gaciro amubona abafite b'inshuti zanjye rwose ni hatari ababyeyi abadamu bubahwe mu by'ukuri ni ab'agaciro gakomeye buriya sosiyete nyarwanda nako umuryango muri rusange ku isi yose usigasirwa cyangwa se witabwaho
kubera abagore bagiramo uruhare runini cyane kugira ngo umwana agire uburere akure afite indangagaciro. Ase ubundi akatunigarukire wenda no mu buzima busanzwe, ubundi ku gitsina gore cyangwa se ku mugore ni iki kintu ukunda cyane ku mugore? Ku mugore si buno se gwede kurufite buno rwose ari sawa rwose, ibyo nta banga rihari. Urufite gwede rwose yari kwikaraga muri quartier rwose ubona ari sawa. Shaka we none se ugiye nko gushaka umugore niki kintu wakurikiza? Niki kintu uvuze ati uyu munsi ngiye guhitamo umugore numva tuzabana ubuzima bwose, niki kintu wakurikiza yaka? Ngewe ari uvuga ngo ngiye mfite amafaranga ngiye gushaka umugore, kuva ku mafaranga yanjye kuba fast, ikirenge cyiza, akaba afite amaguru meza, ikibuno cyo ni icyambere, afite ikibuno rwose ku buryo mutambukana n'abantu bari hirya bagakanura amaso, yamuterese gute. Ikindi cya kabiri agafesi, agasura keza, agafesi keza, pana wawe n'ubufite fesi yengamye ukuntu, afite n'amaguru meza ku buryo yambara akajipo bareba amaguru ye bakavuga ati sava, bakamwifuza. Ushaka umugore wifuzwa n'abantu azamugutwara. Nicyo kibazo bamugana. Rero nagira n'abantu abamama b'ababose muba mufite abakozi bo mu rugo, ukajya kuzana umukozi w'umukobwa mwiza w'icyuki, nibwo umugabo wawe amuterese. Rero waba wagiye ku kazi, abagore babyumva, abagore mu umukozi mwiza mu rugo, bazana umukozi mwiza mu rugo. Hari ingero nyinshi nagiye mbona ngo z'abagabo basenguwe na barumuna babo, barumuna babo rwose, ukaba ufite umumama imyaka 40, 45 cyangwa se 35 kuzamura, ufite karumuna ka imyaka 25 kameze neza, kagifite itoto, afite itoto kabisa, ukakazana mu rugo ngo yagusuye akamara icyumweru mukabana cyangwa mukabana. Uba wakishe rero wa mudamu we mbanze ngo ya divorce, simugira inama wa mudamu, it's end in tears kabisa, irangira mu marira kabisa. Ariko buriya ngiye ku giti cyanjye ngiye guhitamo, urumva guhitamo umugore akenshi na kenshi. Reka wenda mbere yuko njya ku giti cyanjye, reka nkubaze, kugira umugore mwiza cyane ku isura no kugira umugore navuga ngo ufite umutima mwiza, ufite umutima muzima, uzi kubana, ufite urukundo, ugira ishyaka, sibyo ko ari n'abagore beza yego ku isura ariko banabigira, ariko none ibyo bintu bigeze kukibazangira ngo ni sinzi niba atari urwenya bateraga, ariko narabyumvise ko kibaza ngo Pastor Mpyisi nari kugira ngo umugore mwiza ku isura no kugira umugore mwiza ku mutima wahitamo. Umugore mwiza ku mutima urumva niwe wa mbere. Ushobora no kugira umugore mwiza rwose ku isura ateye neza ari mwiza, ariko umutima ari naho, ari wa muntu uguca inyuma. Ngenda nabazi abatipe benshi, ari umutipe nzine namwe ni wacu banafite umugore mwiza, ufite cya kibuno nkunda kabisa, utambuka mu muhanda ukavuga ati sava, abantu bose bagahaga, ni mwiza ahantu hose. Ariko no mugabo we nawe ni mwiza kabisa, ni boga rukuntu, ariko bahurira mu rugo gusa, nibo bantu ba mbere bacana inyuma. Buri wese acagurishya, wese agacagurishya bagahurira mu rugo. Ngiye ikintu cya mbere kinanangaza, abagabo bafite abagore beza nibo batanyurwa, nibo bantu baca abagore babinyuma. Gisinzi impamvu rwose gusanga umuntu yasize umugore we mwiza mu rugo, ariko akajya gufata akabobo akaraya kafe. Hari byabayeho ejo bundi duturanye, ari no numvise umva nkubwire, ejo bundi navuye gusamura agaturu n'akaraya kafe ka bibiri, tukizamuka reka gusengera cyangwa uvugisha ukuri, tukizamuka tukiva ahantu mu gashyamba gutya, ko twakoreye ahantu mu gashyamba hari n'injoro, ntabwo ari mu nzu, ni mu gashyamba. Dufite amarogi hano haruguru, hano Nyanza Kicukiro, amarogi yacu ni mu gashyamba kari aho ngaho yamweranje, niho twiyarana. Tukiva mu gashyamba gutya dukubitana n'umugabo wiyubashye ufite n'imodoka.
ahita afata ku karaya nari mvanye nako mu shyamba nawe ahita agakubita mu modoka abakamanuye nkaho hepfo nawe agatunganyiriza mu modoka. Umugabo wiyubashye yasize n'umugore we mu rugo ndavuga ati kwera abagabo ngere mwe nangwa nanjye wenda byibuze nta mugore ngira wenda ni ryo rari n'umubiri n'iki wenda uba wananiye rero ugasanga umuntu w'umugabo ufite umugore mwiza kabisa uteye neza yarangiza akajya gufata akantu k'amafuti karahunga. Noneho mbwira cyakoze ni ikibazo ariko ahantu biri gupfira mu rugo noneho ngigisubiza ariko ndatekereza urugwenya ndatekereza ko pastor ari umukobwa wambwiye Shisa atari kubisubiza ngo baramubajije ngo pastor ngo guhitamo umugore mwiza ku isura ngo no guhitamo umugore mwiza ngo ku mutima ngo hitamo iki ngo hitamo umugore mwiza ku isura ngo umutima urahinduka ariko n'urwenya by the way buryo umugore ni mutima w'urugo uko ushobora kugira umugore mwiza. Abagabo benshi njya mbona rimwe na rimwe tujya duhura mu biganiro bitandukanye ugasanga arakubwira ati ariko njyewe ari n'igihe nitera saa 4 tugakubitana n'umugore agiyeho kabisa saa 4 akaza akaba ari aho akasangira n'abana n'icyo umugore yaciyeho saa 9 n'umugore akaba araje gutyo saa 10 gutyo nyine ubwo buzima ugasanga byarahindutse. Byari umugabo werutse kumbwira ati ngewe nturanye n'umutipe w'inshuti yanjye n'inshuti yanjye ariko ngewe buryo mbona umugore nashatse atambereye ahubwo abereye uwo mujama wundi nanjye nkabona uwe ari njye abereye nkabona n'umugore wanjye ari wabereye ni ukuvuga ngo ahubwo mu bihugu byateye imbere ngira ngo nka za France mu Burayi ari ukuntu ari ahantu bahurira mukagurana abagore mukiranga mugata urabimbwiye ndumirwa pe mukagurana umwe kumva ko kwa mugenzi we n'undi kwa mugenzi we ubundi mugata bateye imbere kabisa urumva ko isi yaradusize hanyuma sharinga rwose yaka wenda nigeze kubikomozaho mu kanya kashinze uvuga ni imyaka igiye kugira muri 40 ubundi bukizere cyo kuzashaka umugore ntago kiri kuyoyoka kiri kugenda kiyoyoka ariko ndacyafite icyizere uko ari agafaranga kabuze ariko ndacyafite icyizere mbese ntabashaka bafite na 50 ese ugashaka imyaka 50 ukazabyara ufite ingayaka wabyara ufite ingayaka wabyara kana kamwe nese umuntu wamese ngane nago yabyara umuyari umugabo yari umugabo ubugore we nibishoboka biragoye undi umugore kuva kuri 43 imyaka 43 akenshi kuzamuka biba byatangiye kwanga ariko ubundi wariye neza umeze neza ufite ubuzima bwiza cyangwa se binatewe n'umubiri we biranashoboka na 48 birashoboka ariko se kandi byarangiye ari ibitangaza ariko kubyara imyaka 50 ubwo se wazarira umwana koko ikibazo nahita mbyihorera ikibazo kabisa abirabya nyagahene nahita mbyihorera nyagahene ahita ntago n'abagibyaye azakure y'amaso kabisa ukubyara umwana n'ubundi ukamututa muhaye uburere nabyo ntago yabishimishije. Yes, niko bimeze rero ni Yakamwana n'umwe mu bakinnyi ba filime no mu Rwanda ndetse n'umustar mukunda uganira neza cyane. Uyu munsi twari tumufite ni ku munsi w'abagore tuganira byinshi bitandukanye. Mabuje nawe mwifurije umunsi mwiza w'abadamu kuko nawe ari kumwe n'umugabo we USA agira umunsi mwiza w'abamama. Ahubwo uranyibukije ugize kuganira umubwira ngo ugiye kwiyahura penga ubuzima bwanze. Apurago nakwiyahura nyine kwa kundi nyine agacupa kabakonguje umuntu ariko iyo usubije ubwenge inyuma ntago nakwiyahura bura napfa ku munota wanyu kuri finale kabisa. Ahubwo se tuzamusanga yo ryari state kwambwiye kutazansiga state byanjye baracyabirimo bahora bamamagara buri mezi 3 ngo barebe yuko ngo nagabanyije droge kandi ngewe nta tabi nkwa bahora bankira amatabi n'amayoga n'iki bana bazaguma mbona uri kunywa gastro ndikunywa gasitro abuye n'icupa ndarinywa ntago ruvanga impamvu nuko ndi kunywa sitro n'icupa ndarinywa ariko niba narasinze rimwe nka Rwanda dosiye bakayikansaringa bazabiriki
ngira nta nicyo binantwaye reka no mu Rwanda hari amahoro ntari oya uretse n'amahoro ngiye nababwiye ko icyo nsigaje ari urupfu to die is to die mfite na bene mama urumva bari kubagwa muri Kongo bazira ubusa ngewe ibyo USA isa n'imediriye it remain to die. oya ushobora no kwisubira muri Kongo rega buriya ntabwo bizarangira kuriya kandi muri Kongo buriya hari ubutaka bunini bwacu oya niho mu rugo ngewe ngewe iby'isi narabihaze buriya ngewe Jado ngewe mbanze nkubwire Mana yanjye mba ndiho gutya gusa negereje mu rupfu ntacyo niganya ngo wenda ngo nzabeho neza ngo byararangiye icyo ntabonye mu myaka 40 ngiye kuzuza nta kindi negereje imbere yanjye niyo mpamvu babwira ngo icyo nsigaje ni urupfu gusa oya afite imbere heza cyo mbonye nariye gusa nkabona naryamye ngibyutsa amahoro sasifi ibyo birahagije nabyo kuvuga ngo wenda imbere heza ngo nzabaho neza ariko ngiye USA naho bwaho nukwicwa n'agahinda hari n'abiyahura ama depression kubera agahinda yes nta bibazo birahaba kabisa ntago umuntu akangisha ngo mabuja ubwe bwenyine arakubwira ati nangi irungu ryaranyishe ubu yirirwa mu rugo umugabo wabyuka ajya ku kazi amubona avuye ku kazi akabyuka ajya ku kazi ntagira uwo baganira mu rugo nta muntu wibaze kwirirwa mu gipangu si nko kuba nyimfungwa se nta nshuti ngo musangire rimwe yabaga ari hari yaganira n'abavandimwe mabuja yabaga ari mu rugo twamusariye turi gusakuza turi umuha icyubahiro uvuga ati mabuja duteka iki akavuye mu gipangu yari afite abajaba pampe benshi afite abantu benshi twirirwa twamutesheje umutwe mu gipangu ariko ubu sihirirwa wenyine nta n'umuntu agira banaganira surumva atari ikibazo ntabwo imana itanga ibintu byose ushobora kwishimira ubwo buzima ariko ubuzima budafite ubwisanzure nabwo ntabwo wari ubuzima ntabwo ibiryo birahari nkuba amena ibiryo naburaye yabuze nababi ariko ugasanga n'ubundi amahoro ntayo kujya yose ariko ntayo kabisa mbere ko dusoza iyo urebye ibiri kubera muri Kongo mu ishusho yawe ni mu rugo niho waturutse abantu bari guhohoterwa benshi bariyo ni bene wanyu ndetse n'abari gushaka kugerageza gutabara ni bene wanyu isura biguhaniye yaga ngewe rero ikibazo cya Kongo ngewe nabariya rwose ngewe twarabanye bose turaziranye nabariya bose bari gutabara n'iki bose turaziranye urumva ngewe ikintu ngewe mbona hari muri Kongo ntabwo nakurirwa mbivugaho birebire biriya bintu byo muri Kongo ntabwo izashoboka na rimwe ntabwo izashoboka na rimwe keretse kugira ngo Kongo ishoboke keretse Nord Kivu na Sud Kivu zibaye zimwe cyangwa oya baziduhe hariya niho hantu hari akavuyo niho hantu hatazarangira n'akavuyo kuko niho hantu hari abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda Nord Kivu oya Sud Kivu nta nubwo ari cyane ahubwo Nord Kivu hano Masisi za Sake Rucuru hariya niho hari abantu batuye hariya bavukiye hariya bavuga ururimi rw'ikinyarwanda hari ahantu rero ntabwo hazaboneka amahoro narahabaye niho mvuka ariko kugeza ubu hariya niho hahora ibibazo kubera iki kubera hari abantu bavuga ikinyarwanda kandi bahavukiye natwe niho twavukiye ariko reba twarahunze none se ubwo ikibazo nuko hari abantu bavuga ikinyarwanda cyangwa hari ikindi kibazo kindi ikibazo kiri hariya abantu bavuga ikinyarwanda hariya barahohoterwa nubwo wavuga ngo uriya ntambara irarangiye n'ubundi hakajyamo FRDC nubwo wahashyira FRDC umuntu uvuga ikinyarwanda byanga bikunzwe hariya baramuhohotera byanga bikunze n'ivuye Masisi wijyaniye uducuruzwa twawe igoma byanga bikunze barakwambura utwawe bakatukwaka hariya rero umuntu uvuye ururimi rw'ikinyarwanda byanga bikunze ingabo za FRDC ziramuhohotera
barakwambura. none ubwo umuti isuko ahubwo hafatwa na M23 ugafatwa na bene wabo ku buryo bacunga umutekano. Oya nubwo M23 yahava sibyo ikahava bakashyira ingabo za Kongo FARDC. FARDC ni ibisambo ni imbobo ariko ngenda bazi rwose n'ababayemo ni imbobo umuntu kwaka n'umufungo w'ibijumba utanditse ku muhanda yasanga uri gucuruza n'inyanya agafataho umufungo, yasanga uri gucuruza intoryi agafataho umufungo, nibo bita ngo bakatanya kata muketi yanashashe. Bavuze ngo kata ndambuta yanashashe ni kwa kunda agera ku nyanya agafataho ebyiri, yagera hara ku ntoryi agafataho ebyiri, yagera ku gitoki agafataho ebyiri, gutyo ku gitungo uragenda afata. Nibyo bita katanya ngo ni ugukata inyama. Bariya rero ndakubwiye ngo none iyo bakubonye uvuga ururimi rw'ikinyarwanda nta kintu wabacika. Hari ikibazo gikomeye nta nubwo twakurirwa tubijyamo, ibyo bifite ba nyirabyo. Reka nuko nyine twari twanyuzeho yakareka rero tugushimire turaganiriye. Murakoze cyane IRIS TV ya Samsung. Tuganiriye abakunzi bacu baragukumbuye ariko turi kumwe tuganira ku biganiro byinshi bitandukanye bitewe n'uko uzajya uboneka n'Imana nidufasha duhura tuganira ko nzi neza ko ari benshi bagukunda by'umwihariko kuri IRIS TV. Nzi ko ari abantu baba bifuza kongera kukubona hano ubaganiriza. Reka gushimire cyane, wakoze cyane ku kanya gatoya tubonye tugumya twifuriza abantu benshi cyane igitsina gore uyu munsi kugira umunsi mwiza. Se nta mugore w'umwihariko muri buno buzima usigaranye ku isi wumva by'umwihariko bitandukanye n'abandi, igitsina gore cyangwa se umugore ufite w'umwihariko kugeza ubu ngubu ni uwuhe w'agaciro mu kurusha abandi bagore bose bari kuri iyi si? Mu gihe utagifite umubyeyi nta mugore ufite, ariko ari ukuntu ubona ari nk'umugore wenda aka kanya cyangwa se igitsina gore waha agaciro mu mwanya wawe ngaho udafite muri kano kanya. Umuntu naha agaciro kugeza uyu mwanya mu bantu b'abadamu ni umuntu bita, mfite n'abafamiliye pe, ariko umuntu naha agaciro kugeza uyu mwanya ni umuntu bita Mutoni Asia. Na famiye yanjye ibyumvaho muri hose. Murakoze cyane. Thank you very much.